nyine byatubayeho nyine n'ibira byose wumvishe nakubwiye cyagezeho gufata za ntebe barantetse imitwe baranyiba nta mafaranga agurishijemo za ntebe waguze umugore nyine naberagamo mu nzu yose naje natwara ngo nangije inzu ye nyine n'ibirebire wagiye uri kubwana koko ako umuntu azajya guha dire buri munsi muburana muburana kandi wamara guturitsa ugasanga uremeye ikindi uyu nguyu uzajya umufata nka mabuja wawe umva nakubwiye ko nashaka kuzongera kwiba wowe n'uriya mugore ibintu muri kuza mundatira mumbwira sinshaka no kongera kubyumva fungura kesha nitaye kuri ibyo bikomere ufite ndavuze ngo nsohokera mu nzu umva uyu munsi I want my money whether she likes it or not Ndagara wa buri kundesha umutwe uri gutuba nibaza iko namwe. Cha, nubwo ni nzagutsindira ariko. Ego, aragikubisa. Ndagara itanje ariko. Ugomba kumishira ibanga. Umushiri wajye na. Ari, waje. Wariye. Ngibikize, uranga baranda umwana w'igitamba mbo. Ngo nose kuko yemo filme narebaga ntabwo kundira filme se televiziyo ni yaso ngo guki umvise nsimwa kuko kugo numva wakureba wabona uri umwana ugira ikinyabupfura unitonda nk'ubu ngubu koko kucyumbwira nabi ariko ikinyabupfura ibiki nimba bigobaje wazo tukagenda sino kuri kubwira anti wawe ari bitse ubyiza ndabwo uri kureba udukize kuri afirime eh okay wari yese yego nari okay none se anti ari he anti wese ndabwo anti Gatarina amugura sa nkaho asuzugura kabisa yirirwa mu matelefoni ntandwe ajya mvugisha ariko se kugeza ubu ngubu ntago murashyira ubwenge ku gihe ngo dukore ubu murareba mugasanga guhukomeza kwirirwa hahanze muzurura hari ikintu bibamariye nashyize ubwenge ku kazi tugakora ariko ubundi reka baze nkubaze ikintu kimwe twamenyanye twe tudakoze mbere y'uko utumenya wasanze turi imbobo tubunga mu mihanda ku buryo usigaye ufite agasuzuguro none se reka nkubaze
ubu ngubu iyo mwumva mbabwira ngo dupange deal mukanyereka yuko ibintu bikaze ngo ngiye kugurisha akagakecuru kawe akagakecuru bakagurisha nda kakaba kakabikira urekeraho ugasuzugura kawe naho uzakagabanya ahubwo ikintu nshaka kukubaza ubu ubwenge ufite buciriritse bumeze hafi ya ntabwo wabuze ikindi gitekerezo wagira cya deal ifatika kitarimo kujya kungurishiriza umugore wowe ariko sheri wawe ndamugurisha mugurisha mugurisha nge ntago ndo umubyeyi ngewe mfite ukuntu mba napanze deal zanjye kiriya kigabo ni ikinyamahanga kije gifite ifaranga ryacyo urumva nge ndashaka ko dupanga umwana akajyana nawe bakagenda bagera muri lodge tuzaba turi hafi aho ngaho utwohererezanya ubutumwa ku buryo tuzahagera nta kibazo uragira ireka nange ndo umubyeyi harya bavuze ngo na police izabihari yee nzashaka police ariko kwaje ntakizaba ari police y'igihugu kuko natwe twajya mu bafatanya cyaha ahubwo nzazana police wanjye ubu no kuvuga ngo muzahita mwinjira ko kanya nta kintu turakora aho tuzaba turi hafi aho ngaho ku buryo tuzinjira atara gukozaho do nurutoki okay ahubwo ako kantu yee uri afite amafaranga nitumara kumufata azadukorera iki tuzamutera ubwoba adusinyire sheke barabizi ko iwacu mu gihugu cyacu tugendera ku mategeko azi rero ko guhohotera abangavu ari ikibazo gihanirwa n'amategeko icyo gihe tuzahita tumufata aduhe icyo dushaka tumukure mu gobo miliyoni 2030 tube turyo ubwo narangiza subira iwabo kuvugiye twapangiye mwari mwabona bapangisha diru idushyirishamo Gatarina, wiriwe. Bite ko mbona usa nkaho utameze neza wabaye. Ndumva ndwaye. Nse sinasize uri muzima kutambwiye ko warwaye. Ku bibazo byinshi natekereje uburyo nabuze amafaranga, ntekereza uburyo nzagarura ngo biri kunshanga. Ah musa chamo cyara baragasuruka rwose eh uko bira naho nyabyica ntabwo umusuru wica cyake kwamaye mwisha eh chamo nako bigeze umwa eh naho umwa kanyine ariko bona bira mu byaro zikurunga kunguri ngira hano kigasi meze bite baniga ni kwesho musa komu duteka bwite karo dutonga n'ukombo ako twatuje gutatu duteka tu eh rero guteka mu byihorere tatavuye kazariye tantina rahaze rero nayinda nari nese nawe nagurya ase naguzwe mu maze kurya mukanya nibwo nyiva sikuru narinje umusa mwihore nore nari barari ese twe nako turi buri hari dilo turi bushyushye tete natwe twirwa wabishira rizano eh nayi pusa arawo mu bakire rwose bakire ni ndamba ah bonje rera yavo avo ubwo niba bihari bishyushye vuba twirire nako dute tujya kwiryana ko neza kandi bashona nta bintu byinshi ndabyumva ariko cyangwa uribuka nzi mu rugo iwanyu nakubwiye ko nzagufasha bizashoboka byose sibyo nta mpamvu rero ko uhora wigunga uri wenyine ntago ari byiza hano urisanga ni nk'iwawe kuko no kujya usanga uri wa mwana ari n'umwana mwiza pe ariko rero nta kuntu azakwiyumvamo utamwigire ngo muganire sibyo mbabare ko ntagiye kumuganiriza hari n'umwana mwiza ariko nshobora kuba mfite comportement mbi zituma atari bumbone neza kubera ko ndi kwiheba cyane gupfa kwakira ibintu byambayeho ni ibintu bikomeye cyane ya nibyo ariko ibyo byo kwigunga yego ibyagiye byaragiye nzagufasha ndarabikwemereye sibyo ibi rero simbishaka byo kuza wigunga ntabwo ari byiza sibyo gatari cyusa uganire n'umwana
arushaho gukwiyumva mu menyerane. Ibyo byiza. Kirageza mu muganirize nabonye ari umwana mwiza cyane azi no kuganira. Ngaho basi urituza dusangire. Ndaje. Ngombwe uka itundi agonsha nkurugiramo aka kazi na nakagutamo nkatagiye wabanje jebuka nagari kuri aragerayo jewe uruzankagisha ibintu byinshi kubwiza ukuri kamemu utuvugararata wabandi jewe uzacake zizasuzugura na bosi nawe uzana ibintu byo kunsuzugura jewe kora akazi ushinzwe ariko ujye Fite basore. Sawa furese bo. None se ko mutateguye ameza byagenze gute? Ku meza. Bose bari batubwiye ko mutari buryo. Indi wabibabwiye se. Batubwiye rwose ko mwaje hari ukuntu mwaciye ahantu nta kintu muri bufate. Nakomeje no guhatiriza n'uno muhungu umubwira nise buri ntaga batubeshya ambwira ati buri ari boss ndamuzi igihe tubanye igihe burani ko yategetse sawa ako ko ndinya boss shasha boss man ndamwana ati nya boss wabonye bihari ko bimba akino adara basoza bara bamugumisha Gatarina kuki udashaka kurya Iki kibazo. Nta kibazo. Nyamara kirahari kubera ko musanze wigunze mu cyumba wenyine. Ibintu byose hano birahari. Gatarina njye nakuzanye hano kugira ngo nkube hafi ngufashe ikibazo cyose waba ufite. Mvuga ndwari. Wanagerageza. Nse ngenda nasize uri muzima ntabwo yigeze umbwira ko urwaye no kuza nkaba nakujyana kwa muganga nacyoze ubundova byanjye ubunana rye Catherine mu by'ukuri iyo cyatumye mwiyenteresaho cyane nta kindi ko nasanze umukobwa mwiza uramba rukikwiza ufite discipline yawitwara neza rero navuze ni why not ko numvise n'ibibazo wambwiye ntakuba hafi ngo mufashe ya mu bibazo byose ufite ya niyo mpamvu rero uraha rero warakoze ntabwo ari buri muntu wese wapfa gufata nkakuzane kandi agufashe nta n'ikintu kindaguca nkurikira gushimira cyane. Sinzi wenda kuba narakubwiye ko uriya mwana nakweretse ari umwana wanjye nabikubwira iya ni wanjye wenda bishobora kuba byaragutunguye hari kwa musore numvaga nzabikubwira mu gihe cyose tuzaba twaramenyeranye uriya mwana muri makeya ni uwanjye namubyaye niga mwa mbere university na icyo gihe biba ngombwa ko murera ko barabintegetse bumva byabaye sinzi ko nabivuga ni par accident cyangwa iki kurumva n'umukobwa twawe oya ntabwo twize tubana ariko umwana naramureze kuva avuka nyine kugeza n'ubu niwe tukiri kumwe ariko nize amashuri yanjye yose nayigiye masters nayize mu Bwongereza nibwo naje ngo nkorora mushinga wabonye hariya ijyanye na furnitures ya kugeza na n'ubu niko kazi nkora ya sinzi bo wowe se bite ntabwo nari mbizi numvaga wawe ndafite umugore ndaruka tuba mu Rwanda ntawe ntawe
numvaga nzabikubwira nyine igihe nikigera ariko bibaye ngombwa ko mbikubwira ko mbona tangiye kuhinduka ukuntu kandi hano ni ukwisanzura hano ni mu rugo hano ni iwawe rwose ugira ikibazo sibyo ibintu byo kwigunga ubyikuremo ntabwo umuntu njya kwigunga hanyuma se wowe bite ufite boyfriend ufite umugabo bimeze bite njyewe se Thank you.